ni William the Future. Uyu munsi ngiye kukubwira ibintu bine bizakubwira umunyeshyari muri video yacu. Twatangiye ni ibintu biri buze kukoreza ugahita ubyumva neza. Igihe kimwe mu gihugu kimwe hari hariho umwami, ariko umwami akaba yarifuzaga kugira ngo azamenye ese yaba umunyeshyari cyangwa se umunyabugugu, ashaka kugira ngo abanze amenye ninde mubi kurusha abandi bose, amenye ninde ugomba kwirindwa kurusha abandi bose. Ahamagara bose, ashyira itegeko ryo kugira ngo bazamuhamagarire umunyabugugu, wa muntu utagira ikintu yifuza ko abandi nabo bageraho cyangwa se yaha abandi bantu. Noneho ahamagara n'umunyeshyari, afushaka umunyeshyari wa mbere mu gihugu, ndetse anashakisha n'umunyabugugu, bombi abahuriza iwe. Ikigiye baje imbere maze arangira ababwira ati ni mushaka ikintu mwembi munsaba. Aramubwira ati buri muntu mwese umwe muri mwebwe ubwo muri babiri, buri muntu umwe arashaka ikintu ari buze kunsaba n'undi agira icyo ansaba, gusa icyo umwe muri mwebwe ari buze kunsaba nibugikubire mugenzi we inshuro ebyiri. Gusa arababwira ati nimwite munsubiza kano kanya, mbahaye umunsi umwe wo kugira ngo mubitekerezeho mufate umwanzuro. Rero wa mugabo w'umunyabugugu we bakimara kumubwira ko agomba kuba yamara umunsi umwe ari gutekereza ikintu yasaba umwami, maze umwami yakimuha agana kubira mugenzi akakimuha inshuro ebyiri, wa munyabugugu abyumvishe yumva biramubabaje, yumva ari n'ibintu bigoranye kuba bigiye kumara icyo gihe cyose, yumva ko bakabaye bafite umwanzuro ku kanya bwahita birangira, yumva ukuntu agiye kumara umunsi wose n'ijoro ryose arimo atekereza umwanzuro w'ikintu cyari cyoroshye kuri we, yumva ni ibintu bimugoye. Ndetse ni nako byagenze ko kuri wa munyeshyari. Wa munyeshyari nawe yakomeje yibaza ese ni cye kintu ashobora kuba yakifuza, ni cye kintu ashobora kuba yakenera, akaba byibuze ari buze kuba yagisaba, maze umwami akaza kuba yagikubira mugenzi wundi w'umunyabugugu. Ariko bombi ntabwo bari bazi n'iki gihe, gusa uyu mugabo yari umunyeshyari. Noneho nyuma bombi babitekerejeho buracya, baza imbere y'umwami, baza kumugezaho imyanzuro bafashe ibyo bari buze kumusaba, ndetse akaza kubikubira bagenzi babo. Buri muntu icyo ari buze gusaba n'icyo ari buze kuba yasaba, umwami ari buze kuba yagikubira mugenzi we inshuro ebyiri. Wumve neza, noneho umwami ahera kuri wa munyabugugu aramubwira ati mbwira ikintu wahisemo. Wa munyabugugu nawe abonye koko ibyo ari busabe bari buze gukubira wa munyeshyari inshuro ebyiri, urumva undi ntanubwo arasikara umunyeshyari, aramusaba aravuga ati ngiye mwami, nabonye ko nta kintu nshaka, nabonye ko mu by'ukuri nta kintu nkeneye, kubera ko arabizi ko natagira ikintu mwami aza kumuhereza na wa mugenzi we nta kintu bari buze kumuhereza. Amubwira ko nta kintu ari buze gukenera, nta n'icyo yifuza ku mwami, birangira gutyo. Ubwo umwami ntiyagira ikintu amuhereza, ntiyagira n'icyo aza guhereza wa mugenzi we. None umwami agera kuri wa munyeshyari, umunyeshyari we umwami aramubaza ese wowe ni iki unsaba nkaza gukubira mugenzi wawe inshuro ebyiri. Wa munyeshyari we abibonye abizi neza ko umwami ari bukubire kabiri wa wundi bari kumwe mugenzi we wundi wasabye, nawe aravuga ngo mwami nkuramo ijisho rimwe, amusaba kamukuramo rimwe. Ubwo mugenzi we bari buze kumukubira inshuro ebyiri. Isomo riri hano rero, buriya kimwe mu bintu ugomba kumenya mu buzima bwawe, umuntu w'umunyeshyari ukugirira ishyari ntabwo yifuza kugira ngo agere ku byawe gusa, ahubwo yifuza no kugira ngo ubwe we ababare ace mu bibazo, ariko kugira ngo akubabaze kurushaho. Nk'uko uyu munyeshyari yemeye guhomba ijisho rye rimwe, ariko kugira ngo wa muntu agire ishyari we abure amaso abiri. Nuko abanyeshyari bameze muri ubu buzima, ntabwo abanyeshyari mu buzima bifuza ko mu buzima bwawe, nk'uko inkuru umubwiye, ntabwo umunyeshyari mu buzima bwawe yifuza kuba yatunga ibintu byawe gusa, ngo yifuze kuba yagira ibyawe, yifuza kuba yamera nkawe gusa, ahubwo yiteguye no kugira ngo ubwe yibabaze, yemera ahore n'akababaro, aca muri ibyo bintu bimubabaza kurushaho, kugira ngo byibuze wowe ubabare kurushaho noneho w'ibyo yababaye. Umvisha abanyeshyari mu buzima ukuntu bameze, nuko bameze biteguye kuba bakora ibishoboka byose kugira ngo urushe kubagubwa nabi. Uko ni ko umunyeshyari ashobora kuba yajya mu gahinda akemera kubabara.
ibyo rero ibyo bintu akenshi uzasanga ari by'abantu benshi mu buzima bwacu muri iminsi dukunda gucamo akenshi ishyari ko ubwabo abantu bakunda kuba babona ishyari bagabusa nkaho ari ikintu bakibona nkaho ari ikintu cyoroshye buri ishyari ni kimwe mu kintu gikomeye cyane uzasanga gitandukanya abantu kigatandukanya inshuti kigatandukanya abagore kigatandukanya abagabo ukabona muri make abantu baricanye niba ubizi neza dusubiye inyuma muri Bibiliya turasanga Abeli ndetse na Kaini Abeli yatanze turi mandira ryemera kuko yakoraga neza ariko Kaini abonye Imana itari kumumugisha nk'umuvandimwe we ahitamo kumwica kugira ngo arebe ko byibuze yakemerwa n'Imana ariko birangira n'ubundi bipfuye menya ko ishyari ritandukanya abavandimwe ishyari ryatuma umuntu wese uku uri kugirira akwanga birenzeho akaba yanakibabaza akaba yanakwambura ubuzima cyangwa se akakwambura n'ibyo bintu ufite akakubabaza kurushaho buri muntu kugirira ishyari yiteguye kuba yakubabaza bikomeye cyane kurushaho niyo mpamvu rero ntabwo ufite kuzizera umuntu n'umwe mu buzima bwawe ushe kuba yagukorera cyangwa se utakwifuriza ibintu byiza kubera ko ni byiza kugira ngo uzabanze umenye umuntu kugirira ishyari ubaze umenye byihuse hakiri kare kugira ngo uzirinde zimwe mu ngaruka nk'izi ngizi ndetse muri video akaba ariho ngiye kukwereka bimwe mu bintu bine gusa ntabwo ndi bujye kurega umubwira ibintu byinshi ni ibintu bine gusa biri buze kuba byakwereka uburyo ki ushe kuba wakirinda umunyeshyari ukamumenyeraho ni ibintu bine wamenyeraho umunyeshyari ugahita utangira kumwirinda hakiri kare kugira ngo utazahura na zimwe muri izi ngaruka kubera ko mu buzima bwawe nta muntu n'umwe uzigera ubona mu buzima bwawe ukwemerera kubwira ngo ndi umunyeshyari ahubwo uzabona umunyeshyari iteka mu buzima bwawe azagerageza kwihatiriza kugira ngo abe inshuti nawe agerageze kukwiyegereza ndetse ikindi hari n'abantu benshi hano hanze rwose babahanga mu kwambara masike yo kuba bakwigiraho ko ari abantu beza ariko mu by'ukuri bafite ibyumviro bibi bakugamijeho kuba baguhemukira kuba bakugirira nabi iyi niyo mpamvu rero kugira ngo uzamenye iyi mico yabo bisaba kwitonda cyane kugira ngo uzamenye bino bimenyetso nje kukubwira muri video wirebe video yose kugeza irangiye nturi buze ko wasobanukirwa bino bimenyetso by'umuntu kugirira ishyari kandi ishyari rikaba ryatuma umuntu anaguhemukira bikomeye ikimenyetso cya mbere uzamenyera umuntu kugirira ishyari ni twatu n'ukuntu agaragara mu maso utuntu duto rwose uzabimenyera ukuntu akwereka ututuntu mu maso mbere na mbere reka ngurugira ahantu uzamenyera ko umuntu akugirira ishyari uzamucungira mu gihe wenda urugero uburyo ki umubwiye wenda uburyo yigira nk'aho ameze neza yishimye ariko mu by'ukuri mu maso bitasa nk'aho bigaragara buriya kimwe mu bintu abantu batajya babasha guhisha ni mu maso ukuntu bavuga azatangira kugaragaza nk'aho ibintu ari byiza ariko nyamara ari bibi agufite ibyumviro bibi urugero niba ubwa mu buzima bwawe ukeka ko hari umuntu ukugirira ishyari cyangwa se hari abantu mu buzima bwawe ushaka kugira ngo umenye ko bakugirira ishyari mbere na mbere koresha iyi strategy ngiye kukwereka kugira ngo bavumbure kuri iki kimenyetso cya mbere mbere na mbere uwo muntu ugenda umujyeho umubwire ibintu byiza amakuru meza wakiriye use nk'umubwira ibintu byiza wagezeho mu buzima bwawe use nk'umubwira nyine intambwe nziza mu buzima bwawe wagezeho cyangwa umubwire utuntu twiza ufite we ugezeho uwo muntu uzahita ureba mu maso uburyo abyitwaramo ku kanya nurangiza kumubwira utuntu twiza ugezeho utuntu twiza ufite uzahita ureba ukuntu mu maso abyitwaramo cyangwa se ukuntu yahise agaragara uwo muntu noneho kumweretse ayo makuru uzareba ukuntu mu maso niba azahita agaragaza ibyishimo bisendereye ako kanya cyangwa se bizabanza kuba abasha kubitekerezaho ugahita ubona asa nk'aho akweretse akamwenyura kurumenesha ko kukubeshya akakwereka ko abyishimiye rimwe na rimwe ako kanya agahita asa nk'aho yijijisha agahita ashaka ko mudashaka no kubiganiraho cyane bikaba ibindi bintu nyine ahita ashaka guhita ashaka uburyo ki mu biseka w'akanya gato agahita abyirengagiza mu kanya gatoya kuko mu maso yabo harabigaragaza ubona ko mu by'ukuri ntabwo arabyishimiye ntabwo abinezerewe ubona ko n'akamwenyura cyangwa se akanezerwa ageze mu maso kaje nyuma ndetse n'akantu ko gusa nk'aho atwikiraho iyo uri umuntu w'umunyabwenge kakanya uhita umenya ko iki kimenyetso cya mbere nguhaye uyu muntu akugirira ishyari kubera ko we
uburyo ki uzabutangira kwibona mu maso umunezero we ibyishimo bye wenda umunsi umubwiye wenda urugero nk'amakuru mabi kuri wowe uzabona asa nkaho mu maso asa nkaho anezerwe ariko mu by'ukuri ashaka kugugaragariza nkaho ababaye kubera ko mu by'ukuri umuntu ukugirisha ntabwo abayifuza nta nubwo abasha kwihanganira kumva ko hari ikintu cyiza wagize mu buzima bwawe kubera ko ibyo abashaka mu buzima bwawe ntabwo abashaka kugira ngo ugere ku bintu wifuje ugere ku bintu wakoreye niyo mpamvu ugomba kujya witondera uko kuna kwereka mu maso uko kuna garagara mu maso utwo tuntu duto dutagenda kwereka utwo tuntu tw'ingenzi kugira ngo umuvumbure kubera ko nibyo byonyine bizakwereka ukaboneraho kuba umuntu kugira ishyari ikindi kintu cya kabiri uwo muntu azajya rimwe na rimwe agukubita utuntu two guca intege agukubita udukomplimenti tubi nyine ubone asa nkaho agamije ni ikintu cya kabiri asa nkaho agamije kuguca intege ariko mu buryo usa nkaho agenda gukomamo utuntu tuguca intege ariko wowe mu buryo utajya ubimenya rimwe na rimwe niba ukeka ko uwo muntu mu by'ukuri akugirira ishyari uzabona ukuntu rimwe na rimwe ajya kubwira ko hari utuntu utajya ushobora utuntu utajya ubasha rimwe na rimwe azajya guhereza udukomantere cyangwa se ibitekerezo bisa nkaho biguca intege bikwereka ko udashoboye utabasha kugira ikintu ugeraho n'ibyo ugezeho ari faveri mu buzima bwawe hanyuma wenda urugero wenda ushobora kuba wenda ubonye nk'akazi urugero ariko uwo muntu cyangwa se uyu munsi ukaba ufite nk'imodoka nziza ashobora kuba yakubwira ko iyo modoka yawe ari nziza uyu munsi ushobora kuba wagize nk'akantu keza cyangwa se ufite nk'imodoka nziza ariko urugero ugasanga nubwo akubwiye ngo imodoka nziza akavuga ngo ni keza ariko aka kamodoka byaba byiza ukagurishije muri make aba yumva nyine wowe utakabaye uyitunga cyangwa se ukaba ufite akazi keza ariko akakubwira ngo byaba byiza nanone uramutse uretse ako kazi rimwe na rimwe wabona hari nk'utwenda ufite ukabona twiza ariko turwanya ariko kubwira ngo utwo twenda ni tubi mu rwego rumwe cyangwa urundi uzabona ari ba bantu mu by'ukuri baba bashaka kukwereka ko iteka n'iteka bari hejuru yawe utuntu tw'udutaye twawe twose bakwereka n'ibintu byose bakwereka baba bashaka kukwereka ko uri hasi yabo niba wambaye nk'ibintu ibintu byose wambaye ashaka kukwereka ko ibyo yambaye nibyo biri hejuru y'ibyawe niba ibyo utunze byose nimba umubwiye akantu agahita ashaka guhita akwereka ko ibyo biri hejuru cyane niba ushatse kumwereka ko hari ikintu uzi akwereka ko akizi hejuru yawe umuntu iteka iyo myitwarire akwereka ugomba kuyitondera kubera ko birashoboka ko uwo muntu ntabwo ashaka kugira ngo ugire ikintu ugeraho ni umunyeshyari ikindi kimenyetso cya gatatu kibanziriza cyane nyuma ngiye kukubwira ikindi kimenyetso cya gatatu kizakubwira ko uyu muntu akugirira ishyari uwo muntu azagenda asa nkaho noneho agenda ahwihwisa ibihuha kuri wowe kandi avuga n'amagambo menshi kuri wowe akenshi akunda kuba yabona ko ibyo wagezeho byose bisa nkaho ntacyo bivuze muri make ni nko gutsindwa niba hari ikintu ugezeho aba abona ko nta bintu birenze ntabwo watsinze nta n'ikintu wagezeho ibyo ubonye ugezeho byose bisa nkaho bimurakaza umuntu ukugirira ishyari niyo mpamvu sitarateje yo kugira ngo aguce intege abone ko nta kintu ugomba kugeraho mu buzima bwawe azatangira kukwaka umunezero ufiteho mu buzima bwawe yifashishije ibihuha no kuguca intege nyine akuvugaho amagambo kuko amagambo aba abizi neza ko umunsi uzayumva umunsi yatangiye kugeraho no kugusebya muri ubwo buryo aribyo bintu byonyine bishobora kuba byaguca intege rero iyo fase nuramo kwigezaho ugatangira kuvumbura ibihuha umuntu akuvugaho n'andi magambo umuntu akuvugaho mu gihe udahari asa nkaho gusebya nicyo gihe kugira ngo ubanze witondere uwo muntu ndetse witondere n'abantu ukunda kubahereza aya makuru ari pasono ari personel amakuru yawe cyangwa se amabanga yawe amakuru y'ingenzi personal information amakuru yawe ugomba kwitondera ni muri make mu gihe umaze kubona ko hari umuntu ugusebya mu gihe umaze kubona ko hari umuntu utizerwa ufite mu buzima bwawe ugomba kwitondera uburyo ki abo bantu mubana amakuru yawe ibintu byawe by'ingenzi ubuzima bwawe bwihariye uburyo ki ubasangiza biba ibintu ukabasha kubyitondera ndetse kugira ngo ubutaha utazabyicuza kubera ko ntabwo ari umuntu uri iruhande rwawe mu by'ukuri ari inshuti yawe hari bamwe mu bantu bari muri kumwe uyu munsi bigira nk'aho ari inshuti zawe ariko mu by'ukuri mu byiyumviro bafitemo ubwabo ukuntu biyumva muri ubwabo batewe ubwoba n'ukuntu uri kugenda utera imbere kandi birabababaje nyine basa nkaho bafite ubwoba y'uburyo kiri gutera imbere byihuse rero icyo ni cyo kintu cya mbere kizakwereka uwo bari bo uburyo bakoresha amakuru wabahaye
bakurwanya. Uburyo kibyo babwiye babasha kubikoresha. Uburyo kibaharanira icyubahiro cyawe. Abo nibo bantu uzahita ubutangira kubaboneraho ukoresheje izi principale zibanze. Aho ndi uzabasha kuvumbura umuntu ukakugirisha cyangwa se ari umuntu muzakomezanya urugendo. Kubera ko birashoboka ko niba ukomeza kwizera umuntu nk'uwo ushobora kuzasanga mu by'ukuri urababaye bitewe n'uburyo kiwizeye umuntu mu buryo bw'ubuhumyi, bikaba byakwangiza ubuzima bwawe, imibereho yawe. Iyi video nayigukoreye kugira ngo hari na video yindi nakoze ivuga kuri ibi ngibi, hari n'indi nzagukora mu minsi iri imbere ivuga nanone ibindi bimenyetso bizakwereka umuntu kugira ishyari byinshi. Ariko mbere na mbere ukeneye kugira ngo ubanze urebe ibintu bine by'ingenzi, hari n'ibindi buza kongera kuri video iri buza gukurikiraho. Nurengana utarakora like na subscribe. Ikintu cya kanari nacyo cya nyuma, umuntu ukugirira ishyari azatangira muri make kukwereka ko ari iruhande rwawe, ari hafi yawe, cyangwa se akwereka ko ari we nshuti yawe magara, inshuti ikuba hafi cyane. Ariko mu by'ukuri wenda uramukurebye bya bintu narindi kukubwira, ukareba mu by'ukuri, ukareba mu bigize bwa bushuti bwanyu, azaba ari wa muntu ushobora kuza akakubwira ko ari inshuti yawe, ni umuntu uri hafi yawe. Ariko mu by'ukuri we wareba muri detaye ukabona mu by'ukuri ni wa muntu ushobora kuba yagutengwa, cyangwa se akaba ari wa muntu udashaka kuba yagira ikintu afasha ubuzima bwawe, atagira ikintu gitekerezo kizima yaguhereza. Mu by'ukuri ibyo ashaka buri munsi ni bya bitekerezo bishobora kuba byagushyira hasi, kandi n'ibintu akorera inyuma mu gihe udahari ni bya bintu bikwangiriza izina, bya bintu bigusenya, bya bintu bishobora kuba byaguteza ibibazo. Ibi rero ugomba kumenya ko intego y'aba bantu ni ukugira ngo babone ko wowe utsindwa mu buzima bwawe, wowe unanirwa mu buzima bwawe, n'inama baguhereza ubona ari za nama iteka baguhereza ashobora kuba zagushyira mu bibi, za nama ashobora kuba zatuma ubwawe utsindwa. Kandi mu by'ukuri akaba arimo ba bantu basigara inyuma basa nk'aho bari kuguseka bishimye. Rero nuramuka wemereye umuntu mu buzima bwawe ukamwemera kugira ngo yinjire mu buzima bwawe, nk'uyu nguyu azakwangiriza ubuzima bwawe, atangira guprofite, kandi naramuka amaze kumenya ibyawe azatangira gushyiramo imbaraga nyinshi, yigira inshuti yawe ikomeye, yigira umuntu wawe ukomeye. Niyo mpamvu nibifite ibanga ryawe ugomba kurigumaho, ukarigumaho. Ndetse kubera ko mu by'ukuri nubwo waba ufite inshuti, ugomba kumenya uburyo ki abo bantu ugomba kubana nabo kugira ngo utazicuza. Ibyo byari byo bintu bine nari nshaka kukubwira by'abantu bakugirira ishyari, kubera ko muri iyi minsi sigaye mbona abantu basa nk'aho bagenda buhumyi batitaye kuri ibyo bintu. Ukabona abenshi mbabona ngo mfite inshuti magara turabana, nibyo, ariko mu by'ukuri hari igihe mu by'ukuri hari inshuti za nyazo ziba mu buzima, ariko hari na ba bandi baza nabo bambaye, ukabona bambaye neza basa neza, kumbe mu by'ukuri hari ibindi bintu bagamije mu buzima bwawe. Ni ba bantu buri munsi bahora bakubwira ngo tujye muri ibi, tujye muri ibi, tujye muri ibi ngibi, mu by'ukuri bo bagukeneye umeze neza. Gusa inshuti za nyazo uzazibona, ariko ugomba kumenya ko irondo ryivanze n'ibisambo by'umenya ubwenge. Yari William the Future, William Pasha. Buri munsi mbahereza utuvideo twongera iminsi yo kubaho tubafasha, n'akavideo kaba gahindura ubuzima bwawe. Love you so much. Tujye dukoze subscribe.